ariko nkawe reka nkubaze yutinyuka gasuzugura nyuko kandi shanga utazi kimuhatse ngo areba ntuzi gitsure uje umenya yuko hangari kwa data hano si wanyu hanga ibinyinzi yapo kindi muko witwara nabi urumva muri rubanda witwara nabi I don't know. So, what is it? Nkuba ko gasore kaguhamagaye kagira ngo ugeye sebera kureba muko urananiye cyaje umbabaje cyane ubwo sibyo nibyo byakubujije ishuri di izuwiza umva muko urumva jewe nimba utemera ko ndi nyoko ukaba ufite uwundi nyoko ukaba wirwumvunisha imirimo yose njya guhinga nkajya kuvomura aho maje kugukuza uzahitemo kimugende Uje umenya yuko hangari kwa data hano si wanyu hanga ibinyinzi yapo ikindi gihe muko witwara nabi urumva muri rubanda witwara nabi hari igihe uzajya usange nafunze uzafunge umenye ko nari kwa papa ubwo uzasobanura aho papa wanje ndebe cyo kundebe sawa tuzareba hano nyiruruko ariko uje umenya ko ndi nyoko uje umenya ko ndi nyoko I don't know what I'm saying. I'm going to go to the house. Karande ye. Ese rwahiye ko numva muri gusakuza nk'abantu bagasomye.
Ah, nuwa mukombwa, uwa mukombwa wanjye yarananiye abashwedukana n'abasore dore dore yanze no kwiga, yanze ishuri. Kandi uwe ngo warananiranye? Garuka niwe. Nimwe mwatesheje umutwe umutugu wose. Ubu mwe murapima ibiro bingana. Tuvugije murapima ibiro bingana. Kusha ubundi ubundi tunuduke. Urwaye amaso? Cha reka mbabwire. Mwe nokubajyana mu nzererezi kuko ndabona ntacyo mwazamarira uyu mudugudu. Mwe murabona uyu mudugudu ibibazo byanyu byo bizaje byirwa byirwa. Uyu mwaka bambarize bambarize mudugudu. Wowe nyagre wirwe umwitabi muri umudugudu wose. Bambarize wirwe. None urumva wa mwitabi. Ugitondo kigoro basazitana nimugoro. Uwo masaka bamaze ndoro nyatsi ndarirwa muzanje none kandi ndwaye namazi. Uyu mukobwa ugomba kumusubiza mu ishuri. Ariko nkawe reka nkubaze yutinyuka ugasuzugura nyuko kandi shanga utazi ikimuhatse ngo areba ngo areba ntuzi igitsure mbanze nkubwire neza ibi bintu wigize we nawe wakarara ubanze ubyumve neza ko ibyanyu umunsi byashyirwaho akadomo bambwirire rwose mudugu bambwirire kuko aba n'abana none wongeye reka nkubwire ndabirambiwe mudugu ndekura nkubereka ibituntu ngiye ibintu niko ndekura ariko mwere ugiye gukora iki mukobwa ugiye gukora iki ugende umva mukecuru reka nigendere kwibanira na maka ubundi uzongera umbona ngaha muko nuko dikura ngo ubona nande ashwi danjanye uko ngende facho gufura nisoni yewe ngo gende fashe umwana wabandi ku ngufu mbivuga ubu ntusembye ngaho singa mabingo usubira ku ishuri